Noneho rero Inkotanyi zitashye, bajyana abantu kuri stade, bavanaga abantu mu ngo bakabashyira ahantu kugira ngo bajye gusaka mu ngo n'ibyo byose. Noneho rero nyuma ngo umugabo araza aramubwira ngo aramuramusa ngo: "Mbe muze," ngo, "kuki utapfuye?" Ati: "Ko ntapfuye?" Ati: "Ntumbaje nuko narokotse, urambaza uko impamvu ntapfuye." Ati: "Uwa mbere araje." Ati: "Uwa kabiri araje." Araza ngo: "Muze," ngo, "ni wowe twumva ngo wasigaye ahangaha," ngo, "kuki utapfuye?" Tante rero shangazi arambwira ati: "Kandi nyetera," ati, "aya magambo si amagambo meza," ati: "Turabura icyo bitanga." Noneho papa aragenda akasanga azanye na bariya bakanyarengwe bari baragarutse, akora uko ashoboye ngo amugeraho. Arambwira ati: "Nari nje kwishingana," ati, "rwose abantu baraza bakambwira amagambo mabi, bakagira bate," ati: "Ndumva wampa uburyo nkigendera." Nta pasiporo afite, ntayo afite, ibintu byose ukuntu byabaye bityo, nta kintu, nta pasiporo agifite, nta viza ari bubone. Ariko rero noneho ikintu cyamukijije ni uko Kanyarengwe aramubwira ati: "Jye ntacyo nashobora kukumarira kindi, uretse ko niba umukobwa wabishoboye ndi bumugutelefonere, uze mu rugo telefone muvugane, umubwire nimba yacyo yakumarira." Nta handi hari telefone icyo gihe, zari zaracikaguritse. Aragenda, Kanyarengwe amwohereza umuntu w'umusirikare, aramutwara, akavuga ati: "Nibura nibabona niba hari umusirikare untwaye imodoka, baravuga bati uriya muntu wenda afite ababo, barashyigikiwe." Aramujyana, aratelefona, arumva baraduhamagaye, ati: "Turacyariho ubu ngubu, turi kwa Kanyarengwe, reba uburyo watushoborera tukaza." Sabena yari itaratangira no kugenda, ariko tubyiruka nko indege ya mbere yagiye ya Sabena niyo yazanye papa, azana n'abo bana na mushiki we. Kanyarengwe abyirukankamo, nta na viza yari afite icyo gihe, ariko bafite ikintu cya pasiporo cyari cyavuye inaha ngaha, ko nta ni Kanyarengwe wari ufite fagisi, niwe rero urupapuro ruvuye hano mu Bubiligi niwe warwakiriye kuri fagisi, rureperezanta viza ko yemerewe kuza mu Bubiligi kubera ko umwana we n'umukwe we bamutegereje kandi bafite uburyo bwo kumubeshaho. Iyo fagisi iragenda, Kanyarengwe ayijyana, bajyana hariya mu Babirigi, papa aza atyo. Ubwo rero papa barahunze, araza, abaho ngaho turabana, yaka ubuhungiro.